Nyina Nyaguhi. Mwaramutseho. Amakuru yaramutse. Amakuru ni meza. Se noneho ko wazindutse wicaye? Ntakwicara ahangaha ko nta nkwi ngo nteke agakoma. Yego Mana yanjye, nta nkwi mugira? Ejo ba Nyaguhi bagiye guca inkwi, bazana inkwi mbisi, nazishize ku rusenge, ubwo mu kanya ntegereje gupfunetsa. Yego data, si uhora upfunetsa? Sinone ko bazanye inkwi zitumye no kubigirana. Yego Mana yanjye, nanga ko uri umuja. Ego, ndi umuja nte? Kuzana inkwi zitumye n'ubuja? Ni ubuja nyine. None se mwaja muca inkwi zimwe mukazanika, izindi zigashira, izindi ziri kuma? Tutoje undenganya, ejo imvura ntiyaguye? None se niba imvura yaraguye ihora igwa? None se ejo bagiye guca inkwi? N'ejo bagiyeyo gusa mbese? N'ejo bagiye zari zashize. Rero wije nk'umujuje, uca inkwi uzanike, zijye zishira izindi zaje. Erega mwa abana bazakoza isoni mu baturanyi, namwe musigaye muzi ko ndi umuja. Emwe uri.